mungiye kwirizwa noneho tugiye kudoda wa mwenda wacu twakase tugiye kudoda aka na agaparti kamwe kari bujye hejuru ano mwijosi akangaka gafite akako urabari bubiri byiduye tudode tudode igihe dudesha na wadoda nubwo wadodesha urushinge rw'intoki wadoda kandi umwenda wawe ukaza ari mwiza yego yirangije kukadoda n'uburyo urakreza ugera ukata gato gatoya kugira ngo ubashe guhindukiza umwenda wawe neza gutya ukase gatoya gato gato ukata warangiza ugahindukiza umwenda wawe uku ukawufata ugasilipika urasilipika hejuru igusipika ikintu igufasha yuko umwenda wawe kwa kundi umwenda usanga umuntu baramudodeye umwenda ariko ikimbere kiragenda kizamuka kikagaragara rero iyo wasilipitse ahangaha urabona wasilipitse urabona kano kadodo tunyujijeho hano wasilipitse ukazinga umwenda wawe gutya ibi ndi kubikora kugira ngo na babandi baba bari mu cyaro yatavuga ngo nago mfite ngiye ipasi ya buri kanya iki angaha ushobora kuzuza umwenda wawe utawuteye ipasi rwose imashini igibera umutayeri ipasi yego ariko biterwa n'umwenda ari umwenda ukweduka ushobora gukora gutya ukaba wakweduka ariko cyane cyane ku bitenge ibitenge ibyo nta kibazo bitenge nago bijya bikweduka urabibona ngaka akampiesma ko hejuru kangaha mu ijosi aka ni akampiesma ni nk'aka ngaka ubona kuri wa mwenda wanjye kano kampiesma ko hejuru ugaconge noneho neza urebe biko biringaniye hahandi ubona bitaringaniye udukurewo umwenda wawe uze kuwudoda uringaniye neza ubu noneho tugiye gukurikizaho ya parti imwe yo hasi muribuka yavura twakase iyi ngiyi noneho tugiye kuyiteraho umwenda wacu muribuka ko modeli yacu ifite udupisemo gutya hagati ukaba utaratse turafata hagati na hagati y'aka kampiesima kacu aha ni hagati na hagati tukrese hagati na hagati wafashe umwenda wawe gutya ukawuzinga hagati na hagati ufata umwenda wawe ukreze yego urangize gukreza umwenda wawe ufate nono yavura yacu turashakamo nibura udupise dutatu niyo modeli yacu ifite imbere n'inyuma ifite amapise atatu kare kumwenda wawe pise ano uzinga ni ya pise kandangize kudoda mbereke aka ni agapise tubashije gushyiramo ka gapri Je n'ai pas d'enfant, alors arrête.
Nao kuwa ndaraba aliki. Moi je suis ton fils. Tu es le seul père que j'ai connu. Tu n'es pas mon fils. Tu n'es qu'un cobaye qui m'a servi à créer une assou. Murabona yavura yacu tuyiteretseho ngiyi ya zambona neza amapurise ngaya agiyemo atatu kibisigaye angaha nukuza gutera ipasi Urabona ano hagati arimo iprise ningi ni indi prise ningi ni indi prise ngaha aha ni ejuru ni josi byacu ni josi kuko nuko nguko karaba kadoze kaze gatarake aka naga parti kamwe reka tukore naga parti ka kabiri nako Nibuka ko twavuse ko ufata kano campus makacu tugagakuba kabiri tugakresa hagati na hagati ehe Urakresaho ubona nyenda usumba na ugatoya urakweza kugira ngo umwenda wawe usose ureshya ugomba kumenya mesire wafashe ku kuri deva ukaba ari nayo mesire uza gufata kuri do kugira ngo umwenda wawe uza kuza kuba hose ungana kandi usa neza ano kuri parti ya mbere ino pri ifatiye kuri 10 ni ya kabiri niwo ubwo iri buze kuza igafatira ku 10 ukashushanya ningwa kugira ngo umenye ko making shock iprise yawe iraza kuba iraho ngaho Wawa uri mu rugo kungubu nayo ndi kudodera mu rugo kubera guma mu rugo twe muri misi turi muri guma mu rugo ndodeye mu rugo ubutanzadodera muri atelier kuzaba byiza kurenza Manda doda ya maprise atatu muko nashize muya munuza ya mbere muka parti ka mbere kuko imbere ni nyuma modeli ni imwe Thank you.
ahandi kurwana no gushyiramo ya prise yanjye kugira ngo ijyemo neza making sure ko prise yanjye yagiyemo neza. Nayo ni parti yindi uko modeli yacu mbere n'inyuma ni kimwe eh I nayo ni ya parti mbere hano ariwo kakavura ariwo kwa dupise akanika agapise kimbere nakana kandi gapise nakana kandi gapise no reka cyo kuduteranya ikimbere ni ikinyuma urana ikimbere ngiki ni ikinyuma eh Dengi ipande byombi turayifasha ipande byacu byombi Angana, urudodo rwo hasi rwo muri mashini rurashize reka twamfireho urundi nta kibazo mwihangane yowe hasi yari mu rudodo rukeya dukarago bitinda kurushyiraho Urakoze kwihangana. Urudodo rwarushize hasi kandi urudodo rushize hasi ntago waduta kuko bisaba ko urudodo ruba ruri hejuru no hasi. Ok. Nari ndangije kudoda agahande kamwe kandude n'akandi gahande turi guteranya wa mwenda wacu turimo turawuteranya no bereke iribaya yuzuye ni ibintu byoroshye cyane buri wese yakora no mu rugo ukaba wabikoresha urushinge rw'intoki nta kibazo rwose kandi ukambara umwenda widodeye n'urushinge rw'intoki mu gihe utarabona wenda imashini nta kibazo wadoda rwose kandi ukambara umwenda mwiza. Aha ndimo ndakereza ahandi mukwaha kwacu aho umwenda
uri bufatire mesire aho zibu ufatise yego ubu none tugiye gushiraho amaboko amaboko nababwiye ati urabona ifite akavora mwaka kanje harimo nawo arimo akantu kagapise mu kuboko ngaka akavora turapima contour manche yiwe ano ano ari bufatire akaboko kiwe karafatira muri makumyabiri muri makumyabiri tuwakreze aha ndio se ni muri valeze kutu ubo nchiba ilakire kinini kiana kivaleze kutire ushobora no kuba wagabanyaho nusigara ni kivaleze kutire kinini cyane. Turashaka pisse nayo yo mu kaboko ndabinginze namwe mubigerageze ngo sanyu mubigerageze aho mwamu yose igibonye umwanya nago ari nago mwenda usari ngombwa kwa ujyana kwa tayeri ufite umwanya urabona akaboko kanjye ngaka kakavura kanjye ngaka urakabona kavura kanjye ngaka noneho tugiye gutera udufronse dutoya yejuru turi bukeho ku kaboko kacu ugiye gukora fronse urarega mashini yawe ikamanuka kuri pwede kuri pwe ya fronse yasi ukayivana kuri pwede mashini kuko ukoreye kuri pwede mashini nabwo fronse zakururika tugiye none gukurura za fronse zacu twateye nizo tugiye gukurura zino fronse ukurura runo dutukurura buhoro buhoro kugira ngo nigacike kuko iyo gacitse bigusaba kugira gute gutangira nanone ugakuramo kandi urako twateye mu tutodo tubiri kugira ngo fronse zacu zibe zikomeye zo ku kaboko ukurura impande zombi naire ku ruhande rumwe nkuriye no kurundi ruhande impande zombi uzurizemo hagati ukurura fronse zawe ndaje kurura fronse zanjye reka nkwereke nakuriye fronse ngaka akaboko akaboko ngaka murabibona akaboko ngaka ya akagutya twakuruye za France zacu ego
nuko noneho sasanje ku France zawe dushake akabiye dukate dushake akamudukataho aka akabiye ko yejuru dushireho akabiye akabiye turakoresha turakoresha akabiye kumwenda wacu niko twibuko reshe mubigerageze mu rugo kandi ndabashishikariza kubikunda uyu ni umwuga mwiza cyane cyane kuba mama ku gitsina gore ni umwuga mwiza cyane ugufasha kwiteza imbere ugufasha gukemura ibibazo bimwe na bimwe mu rugo rwawe nawe wafatikanya n'umugabo wawe rwose kuri uyu mwuga ni umwuga mwiza ntabwo ari umwuga usebye ni umwuga mwiza kandi uteza abantu imbere ni courage rwose mushiri kubute mwe kwirwa mu rugo mwicaye mushake ikintu duhaguruke twese dushake ikintu twakora twiteza imbere cyane cyane igitsina gore bose abakobwa abadamu ndabashishikariza guhaguruka tugakora nabakozi b'Imana bandi bose bumvaga ko nta kindi kintu bakora namwe ndabashishikariza guhaguruka mukiga kudoda na uyu ni umurimo udasaba igishoro cyinshi nta gishoro rwose ibiro ngo bigusaba ntabwo ari igishoro cyinshi ushobora guhera kuri mashini imwe basi ubyige numara kubyiga iyo warangije kumenya umwuga wawe byanga byakunda n'igikoresho cyo gukoresha uwo mwuga uzakibona kubera Imana ariko banza ubikunde wumve ko ari umwuga waguteza imbere wagufasha kandi nzi neza yuko biro bintu byakubyarira umumaro cyane uganakorera n'Imana rwose unabotse byose biremewe udakora nakarye akanika kabiye ndi guteraho rero iri gutera kano kabiye ugatera neza ku buryo urudodo rutagaragara yejuru ndaje mbere urudodo ni ugaragaremo yejuru uterera munsi ya kugenda ugenda munsi yako neza urudodo ni rugende ni rugaragare yejuru y'umwenda oh la la ashinga yagize ko Daniel tu doutora. Ok. Iyo ni kakaboko kacu urabona ni yo kano kabiye ko hejuru kano kabiye ko hejuru urabona ngaka niko ndanyije guteraho nguyu mwenda wacu aka ni akaboko noneho ngiye kugatera kuri wa mwenda wanjye na dosye nabwiye ngo twasize kangahe hejuru twasize 11 niba mwibuka rero ngiye gutera akaboko kanjye ndagaterera kuri ya 11 imwe nasize hejuru niyo ngiye gufata nerereho kano kaboko kanjye urapima 11 ngiye angaha egarukiye iyindi yose ni valete kuki
dodera umwenda wawe kuri kabiri. Ntabwo bigoye kudoda ni ikintu cyoroshye upfa gusa kuba wabikunze iyo wabikunze uradoda rwose kandi ni ibintu by'umumaro kwa ni ibintu byiza nabigukundishije rwose ubikunde ufite umwanya wakora kano kazi yewe no mu rugi wawe n'urushinge rw'intoki na wawe udafite machine yadoda yadoda ko twebwe ku ishuri tutangiye turi kubyiga twadodaga umwenda n'urushinge rw'intoki twahereye ku rushinge rw'intoki kandi ukadoda umwenda ukagenda akaba uriho mwarimu aguheraho amanota umuntu yagera ku mashini nyuma ariko waradoze nk'umwenda wose ukawuzuza ukawumwereka mwarimu kuno w'intoki urabona umwenda wacu utangiye kuba mwiza ehe aka ni akaboko kadushyiraho akandi nako ya cumi na rimwe twapimye niyo turi budoderewo niyo twasize hejuru dukata umwenda wacu kugira ngo tuze kuba dufite bwa burebure gacu uko tubushaka abyifuza mwaza tukabigisha tudodera hano seje mu gikondo tuno twafite atelie de couture ndadoda kandi nkabasha no kwigisha abanyeshuri nta kibazo rwose kandi nyuma y'amezi atandatu uba ukomeye ubashora nawe kuba wafungura iyawe atelie de couture ushora nawe kuba waba rwiyemezamirimo ukaba wabasha gupiganirwa amasoko ibyo byose Imana iguhaye umugisha nacyo bitabasha kukugezaho icyo mbingingiye gusa mukunde akazi mubikunde kandi ndabizi neza bizatugirira umumaro ehe wa mwenda wacu nguyu Ni ribaya. Urabona ko karataratse n'umwenda mwiza cyane kandi ubu nindangiza ndashyiraho n'udupesu hano karaba ari keza cyane kuko hano nsigaje gushyiraho guteraho ibipesu moderi iribaya ryacu ngiri nsigaje gufunga hano mu maboko ngiye kuhafunga ngendeye kuri kutsi kuri mezire z'umukiriya wanjye ngiyi iribaya ryacu naribonye aha ni imbere aha ni inyuma imbere n'inyuma ni hamwe harasa bakunzi bacu b'ikidendezi cy'amahoro umwenda turawurangije
Mbaye karibu nikaze nimuze duhaguruke. Nababwiye ati aba mama turi abantu bagaciro cyane mu buzima busanzwe kandi turi abantu bakenera ibintu byinshi dufite byinshi twumva dukeneye ariko mu byukuri nago muri iki gihe tugezemo nago abagabo bakibasha gukemura ibibazo by'aba mama nk'uko bikwiye rero kugira ngo wirinde icyaha wirinde ibyagushuka wirinde kuba umuhanuzi w'ibinyoma ejo nejo bundi wirinde ubwesikoro aguruka ugira ikintu ukora ahangaha ni ku kidendezi cy'amahoro twigisha kudoda uzaze twigishe kudoda usibye no kudoda gusa burafite utuntu tw'umwuga twinshi nkora byose nzayambacishirizaho no ku kidendezi cy'amahoro tuzavuga ijambo ry'Imana tuziga kudoda tuziga guteka yewe tuziga no gukora imisa ibintu byose tuzabikora rero tugwaye karibu nikaze aho uri wose turakwinginze wige kudoda a partir ya iyi channel ya YouTube wakiga kandi wabimenya ukeneye kutubaza ikibazo cyari cyo cyose wakandika muri commentaire zawe ukatubaza twagufasha rwose turahari aha ngaha ku bwanyu kandi Imana iduhane umugisha nimero zacu ni za zindi ni 078-300-89-51 na 03-880-51 ni karibu muze dukore byinshi kurenza yewe ndifuza ko twanakora nubwo twakora association nubwo twakora cooperative y'aba mama n'abakobwa tukiteza imbere ibi byose ndabizi neza ko nitwiteza imbere tugakora tugakora nk'abakobwa nk'abadamu ari bishuko byinshi biri hano hanze bizaturinda kujyamo kuko iyo ufite ahantu ujya kwirirwa iyo ufite akazi kawe uri bukore na bintu bikurangaza byinshi ibyo byose urabyirinda turakimye Imana iduhane umugisha bye.